wemera Imana ariko nawe Imana ni data mu magambo yuzuye Imana ni data. Ingurube ni murumuna wanjye, imbwa zo mu gasozi ni murumuna wanjye, minyorogotwe ni murumuna wanjye, n'imisega bya bintu byose mwanga, bya bindi mubona mu nzira mugatera n'ibikeri ni murumuna wanjye, ibyo byose byaremwe na data. Aka kanya tukaba dufite umutumirwa kuri Amnet TV. Umutumirwa dufite uyu munsi aragaragara cyane n'umugabo w'ibigango, umugabo usa nk'ushyitse kuri mikoro za Amnet TV. Mukaba muri kumwe nanjye Mitsindo Thierry, ni Amnet TV, menya ariko wumvishije, no when compliance. Turatangiye. Mugabo, amakuru yawe? Amakuru ni meza. Ndakubona kabisa. Rero numva ahangaha uri imbere y'abanyarwanda. Amnet TV duhora buri munsi dushaka icyo abanyarwanda bakeneye. Ndumva watangira wibwira abanyarwanda unabasuhuza bakumenye kuko uri kumva nta mugabo uvuga undi kandi biri bwitara. Yes. Amazina niswe n'ababyeyi ndi umwana ni Ntibiringirwa Joseph. Ariko ayo mazina yaje kwiyongeraho irindi zina rindi nitwa Satani, ariko nshyiraho kabiri kubera ko ndi uwa kabiri. Icyatumye menya ko ndi uwa kabiri nuko naje kumenya ko Satani duhuje papa utubyara mu buryo bw'abantu. Imana data wa twese yamuremye mbere, nanjye ndema bwa kabiri. Ibyo ndabimenya nkoresheje Bibiliya, nkoresheje Korani. Nza kumenya mbese muri nge ubusatani burimo. Ikindi ni ukuvuga ngo abantu benshi hari ibintu bafata bakabyita ngo haramu, abandi bakabyita icyaha. Naje gusanga ahubwo icyo ari cyo kitugize. Nagiraga ubanza utubwire ubundi mu magambo make, shitani ni muntu ki? Shitani avuka he? Shitani yize he? Muri make utubwire. Yes. Mu mikurire yawe, umwana, ubuzima, muri make. Yes, primeri niyo nize ariko nayo ntago nayirangije. Nagarukiye mu gatanu primeri ahantu bita ku Kavumu, icyahoze ari Kayove kera. Nagarukiye mu gatanu, naho ngaho niho nagarukiye. Mu gatanu primeri? Yes. Ugasobanukirwa ko ugomba kunyuranya n'abandi bantu kita shitani kabiri, ubwo bushakashatsi bwo kugira ngo umenye ko oya ntago tunyuranya. Impamvu tutanyuranya, bafite abagore bararongora, nanjye nararongoye, bararya bakanywa. N'ubu ngubu dore ndimo kunywa hano. Nge ngunda no kwinywera igisura, urakibona mu gikombe. Ni ukuvuga ngo rero bararya, bamara kurya bakanambara, nanjye urabona ndambaye. Ibintu turabihuje. Nubwo banga Satani ariko hari umumaro Satani yamariye abantu. Uwo mumaro ni uwuhe? Satani yarishije abantu igiti cyo muri Edeni kiboneka mu itangiriro, gituma ayo mind y'abantu bari muri Edeni ifunguka, bamenya gutandukanya ibyiza n'ibibi, bahita bamenya no kwambara. Urumva Satani yafashije abantu, ahubwo nuko bamwanga. Ariko sinzi icyo bamuhora. Nzagenda nkimenya gakega kuko nzajya ngenda mpora n'abantu. N'izina ryanjye nzi ko rizajya rituma duhura kenshi, bambaza kenshi, tuganira kenshi, dusobanukirwe na Bibiliya. Nk'ubu Bibiliya iravuga ngo ubu turi mu ijuru mu Baefeso igice cya 2:6 mu buryo bw'umwuka, ariko 4:24 Yohana havuga ko Imana ari umwuka. Ni no mpamvu turi mu ijuru mu buryo bw'umwuka, kuko iyo twasanzeyo nayo ni umwuka. Ni birebire cyane, uzagenda usobanukirwa uko uzashaka gusobanukirwa. Aho ngaho karagaciyemo. Ariko ntabwo uratubwira shitani akomoka he? Shitani avuka mu bana bangahe? Shitani akirangiza primeri ye byagenze gute? Warukira aho ngaho, ngira ngo dukomereze abanyarwanda basobanukirwe kurusha. Kera abanyarwanda bacaga umugani bakavuga ngo iyo ishyano riguye mu mbehe byose n'ibiryo naryashyanurira hamwe. Nageze igihe cyo kwiga, hari ibibazo byabaye mu Rwanda, tuba turahunze.
kwiga biranga, ubwo amashuri nyatakariza aho ngaho, ariko mbonye umuntu wize ndababara, sinzi niba byanashoboka nkaba nasubira ku ishuri nkiga, kuko umuntu ari kuvuga nk'icyongereza ntakizi birambabaza, kandi bikambabaza nta ruhare nabigizemo, ari isi yabiteye. nakundi ntikisite, bamwe babona ibintu byiza batabigizemo uruhare, abandi bakabona ibintu bibi, swate bamwe babigizemo uruhare abandi batabigizemo uruhare. None nagiraga ngo dukomereze kuri icyo kintu, utubwire Satani avuka n'umunyarwanda, icyo cyo turacyumva ko ari kuvuga ikinyarwanda. Avuka mu kahe karere, avuka mu kahe gace, bakumenye, turi kugira abantu bamenye Satani. Avuka muri Rutsiro, uyu munsi hitwa muri Rutsiro Mushonyi, aho ngaho niho mvuka, ku buryo bw'uyu mubiri w'inyuma, aho niho mvuka. Nkaba ndona umumotari muri rusange, n'iri zina ryazanye ibintu bimeze nk'akabazo muri sosiyete y'abamotari, abantu bakaza kumbwira ngo ndi Satani, bakabona ntago mbabaye mu buryo bwo kunserereza, ariko nasanze ni izina ryiza. N'uburyo nabikubwiyemo mbere, Satani yatumenyesheje ibintu byiza, yatumye tumenya kwambara, yatumye tumenya gucagura abagore beza. Satani yabigizemo uruhare kuko yatumye turya igiti cyo kumenyekanisha ubwenge, ubwenge bw'ikibi n'ikiza. None uvuka mu muryango w'abana bangahe Satani? 5. Niwe mfura, niwe muhererezi? Imfura yarapfuye, nza nkurikiraho. Yapfuye kera nyine mu gihe cya mbere? Yapfuye kera. Aha rero ubu bidatinze dutangiye ikiganiro nyamukuru. Ubu ukaba uri umupapa w'abana bangahe? Mfite abana 2. Imyaka y'amavuko yaba ari ingahe? Napfuye kwandika ibyo mbonye nyine nakubwiye, amashuri yanjye ni nayo, no mu kuvuka mu rugo rukennye. Ikindi kandi nyine urabyumva ibyo bashyize ku irangamuntu, niba ari byo niba atari byo ntabyo nzi kabisa, ariko navutse ibyo nzi numva bamaye ngo ni 82, niba ari byo atari byo ntabyo nzi. Ntabyo nzi. Ndumva ni ikibazo cy'amateka niko twabyita. Aka kanya nkagiraga njye mfite amatsiko. Ni ryari wowe wicaye, ndabona uri umugabo mwiza, wajya mu rusengero ugashima Imana, udafite ikibazo na kimwe cy'umubiri, apari yo kuba utarize, icyo ntabwo ari ikibazo kiremereye. Hari n'abatagira amaso kandi bariho batagira amaguru, ugasanga bisanze gutyo. Wowe wisanze uri umugabo muzima, ukomeye, uhagaze neza. Bavuga ko umuntu muzima ashigomba gushima Uwiteka, ari Imana bayamubeshejeho. Gufata ukita Satani, byaturutse kuki? Wabitewe n'iki? Hejuru y'ayo mashuri yawe 5. Urakoze. Mbere wavuze ngo najya mu rusengero ngashima Imana. Ntabwo najya mu rusengero gushimira y'Imana, kuko ntabwo ari hiba, ahubwo Imana ibera icyarimwe hose. Ahubwo naha usanze ndimo kuyishima, kubera ko usanze ndi no kunywa n'igisura, urakibona iki gisura cyanjye ni nacyo kizibura ubwonko. Iki gisura cyanjye kimfasha n'impyiko neza muri rusange. Ubwo ni ubwenge ngenda ntoragura nyine, urumva ko ntagize amahirwe yo kwiga, ariko hano Imana irahari, epfiriye irahari, n'ikuzimu ngigerayo irahaba. Ntabwo n'abikuzimu bashima Imana, n'abikuzimu bashima Imana, nanjye nyishimira hano. Nkafatanya na murumuna wanjye witwa Satani wa mbere kuyishima, kuko icyo Imana yamugeneye gukora ubu nicyo akora. Nicyo akora. Kari ijambo uvuze rineye ubwoba. Ni ukuvuga ko Satani wa mbere ni murumuna wawe? Ni murumuna wanjye. Gute se? Sobanurira nawe ndi kubyumva. Satani akaba murumuna wawe, kandi Satani wavutse ariko wumva Satani? Nyine se siwe mukuru, ariko njye nkaba ndi uwa kabiri. Akaba murumuna wawe gute se? Ni ukuvuga ngo dusangiye papa. Imana ni data. No mu rusengero, haba mu kiliziya, haba mu musigiti, haba mu macace,
aya macace yo hanze numva bayita amacace, ntabwo nzi amacace bisobanura iki, ndabitoragura nanjye nkabivuga kuko abandi babivuga. Hariyo ndi kureba na televiziyo baravuga ngo amacace, ubwo nakumva cace kubera kubihoramo cyane, ubwo numvishe ko ari ahantu ngo basengera. Ya nkufashe gato, church ni itorero, ni amatorero. Ni amatorero. Ya church ni amatorero. Ni mu Rwanda harimo amatorero menshi. Ya harimo amacaci. Harimo amatorero menshi. Nese ko abanyarwanda baba barayobye. Oya, ariko nanjye uri kunsiga. Ansubiriza ikibazo. Ikibazo nakubaje bwa mbere ntabwo ndanyurwa. Nyibutsa neza, urega urukumbaza byinshi. Ya, reka tugende gake gake ndi kugira ngo. Yego. Ya. Ikibazo cyanjye ni iki cyaguteye kwita shitani? Ntabwo niyita, ahubwo abantu barandebye babona iryo zina ndikwiriye bararinyita. Ega nta muntu wiyita izina. Ya, aba murumuna wawe se gute? Satani? Ahubwo nawe ni murumuna wawe. Murumuna wanjye gute shitani? Ntabwo byemera se? None se ari gusobanukirwa. Ni ukuvuga yuko nimba shitani ari murumuna wawe, ubwo bishatse kuvuga yuko wabayeho mbere ya shitani wowe? Ni ukuvuga ngo mu magambo yuzuye ya Bibiliya, Bibiliya iravuga ngo Imana yaremye abantu bakomoka mu muntu umwe ibakwiza mu isi. Ibyo bintu urabyemera? Oya, byanditse oya, ngenda byemera, ariko buranizera Bibiliya ufashije ukambira muri Bibiliya kugira n'abanyarwanda bari kudukurikirana basobanukirwe, byadufasha. Yewe we, none se ntabwo usoma Bibiliya? Bibiliya ndayisoma ariko ntabwo. None se byakozwe n'intumwa 17 uhereye 23. Aho ngaho hakubita ishoka ibintu mwita isengero, urateremuka ngo nuvuga ngo Imana data wa twese ntikorerwa n'amaboko y'abantu, ntiba mu nsengero zubatswe n'abantu, niyo yaremye umuntu umwe imuremeramo amahanga yose yo mu isi, kwanza bakwiza mu isi bakuye mu muntu umwe. Siko Bibiliya ivuga. Ariko hari abandi bantu bagiye baremwa bataciye mu bantu, harimo nk'abamarayika, harimo mbese natwe mbere yuko tunambariye imibiri uri kubona twambaye twariho mu Mana. Na Satani kwanza ni Imana yamuremye, muri Ezekiyeli birimo ko yamuremye n'ukuboko kwayo. Ezekiyeli kangahe? Urebe 3:38 muri Ezekiyeli birimo. Ya, ikindi kibazo mfite ikibazo ugiye kumbwira usobanurire Imana. Yego. Tuzi ko ari Imana yaremye byose. Yego. Kandi iri hejuru ya byose. Yego. Kandi ishobora byose. Yego. Sibyo? Hakabaho na shitani. Nese Satani yaremwe nande? Oya, nese ko ndi kukubaza nawe kwambaza. Nese nyine ngomba kukubaza kuko urukundo. Shitani uyu birumvikana, shitani yaremwe n'Imana. Yes, none weho waremwe nande? Nanjye naremwe n'Imana. Yes, ubwo Satani mupfana iki? Ubwo ngiye na shitani turi ibiremwa. Ntago muri ibiremwa musangiye so. Ni umugabo katoroshera. Musangiye so. Dusangiye data. Yes. Ariko nanone nubwo dusangiye data, shitani yarakosheje aracibwa. Akimara kuba igicibwa mbanza ari nabwo yiswe shitani. None se weho ntabwo urakosa kuva wabaho? Jewe se? Yes. Ngenda kosa, ariko uburyo shitani yahinduriwe izina, yitwa izina shitani riza ari ribi rivuye kuri Rusoferi. Rusoferi ryari izina ngira ngo ni izina ryari yariswe ritunganye. Uribanda huko. Umva ukuntu uribanda. Satani ni Lucifer. Lucifer bisobanuye uw'umucyo. Nukuvuga ngo Satani ni uw'umucyo. Noneho niba Satani ari uw'umucyo kandi tukaba tuzi ko yamuremye ari iy'umucyo, natwe ubwo turaba umucyo. Aho urabyemera ibyo? None se Rusoferi na shitani ayo si amazina abiri? Oya, ni nk'uko umuntu yakwitwa Kayini undi akitwa Seti. Byose ni amazina. Oya. Kandi sinzi urambwira ahantu byanditse, nje nkanjye
Bibiliya yanjye kuyisoma simfite ubuhamya bwinshi cyane, ariko nzi ko nta buhamya izina shitani ntago mfite ubumenyi bwinshi cyane ku ijambo ry'Imana, ariko mfite ubumenyi ko n'ubu turi kuvugana nubwo hari ubumenyi bukeya nzi ko Imana yaremye byose, icyo ni kimwe, sibyo? Ikintu ndi kukubaza, shitani umuntu shitani shitani bisobanuye rusoferi cyangwa muri we rurimi se? umva kandi ujyanye mu ndimi. Oya nyine nge nzi ko rusoferi ari izina ukwabyo na shitani rikaba irindi ukwabyo. Ni ukuvuga shitani yiswe shitani amaze gucibwa. Nk'ubu iwacu ni muri Rutsiro, none se ubu mvuye muri Rutsiro nkaza Gisenyi mu mujyi, byankuraho ko ntari we? Ariko wavuye muri Rutsiro wiswe igisambo. Oya ntago nibye. Oya n'urugero uvuye muri Rutsiro ufite ishusho yindi yuko ndi igisambo. Uri igisambo. Yego. Igisambo ntago ari ikintu gitunganye. Yego. None se ubwo rya zina ry'igisambo uzakomeza kurijyana na rya zina wari ufite mbere ukiri mu rugo umeze neza? Nese igisambo cyaremwe n'Imana. Imana uri kubona yarakoze umushinga uregisipire ku buryo yarema igisambo itazi icyo kizamara. No ndi kugira ngo ndumva ugiye kunsobanurira ibyo ndabasha kumva n'abanyarwanda barumva. Sobanurira muri make, mu magambo make ashoboka kandi nzi ko urabishobora. Ndabishobora. Shitani ni muntu ki ku isi? Satani ni umwana mwiza cyane. Imana yaremye umuntu mu mukungugu, aho si itangiriro rimwe n'itangiriro 2:7. Umuntu Imana yakuye mu mukungugu, Bibiliya yinyereka ko yari yambaye ubusa ariko atazi ko yambaye iki? Ubusa. Ibyo bintu waba ubizi muri Bibiliya utunze mu nzu? Ibyo bintu ndabizi. Yes. None uwo muntu Imana yaremye wari wambaye ubusa atazi ko yambaye ubusa, kugira ngo aze kumenya ko yambaye ubusa, Satani ni wamufashije arya igiti Imana yaburi yababujije, bahita bamenya ko bambaye ubusa, bashaka imyambaro barambara. Nkuko natwe tujya mu isoko tukambara, kandi njye mbabona no mu bukwe mwambaye amakote meza. Ibyo ubwo bwenge mujye mumenya ngo mubukura kuri nde? Kuri murumuna wacu Satani, we watumenyesheje. Mugacagura abakobwa beza, ubundi mwabikuye kuri Satani. Mugacagura imodoka nziza, ubwo n'ubwenge bwo kumenyesha icyiza n'ikibi biva kuri cya giti Imana yari yabujije Adamu. Urumva Satani nta mumaro yabamariye? Aha ntabwo nasobanukiwe. Ni ukuvuga yuko abantu mbere yuko barya ku mbuto, abantu babagaho mu buzima batazi gutandukanya icyiza n'ikibi. Yes, niko byari bimeze. Byanditseho ibyo bintu. Yego mana. Oya mbira hano byanditse Itangiriro igice cya 2:7. Nuko Imana irema umuntu mu mukungugu wo hasi, uwo muntu Imana yaremye n'ibindi atazi gutandukanya. Ni byinshi cyane. Ngo nuko barangije kurya cya giti, ngo amaso yabo arahweza, bamenya ko bambaye iki? Ubusa, ngo bajya kwiremera uducocero. Ahubwo nanjye naretse kugira ikibazo, nzashaka shehe cyangwa padiri cyangwa pasiteri bansobanurira ubundi kubera iki Imana yari yanejejwe no kubarema bambaye ubusa ariko batazi ko babwambaye. Aho wazahambonera umuntu twazaganira muri rusange, nanjye akanyungura ibitekerezo. Icyo kibazo kirakomeye. None se nta nubwo baryoherwaga? Ntabwo baryaga, wambwiye ngo ntabwo batandukanyaga icyiza n'ikibi. Ubwo nta nubwo batandukanyaga ububihe n'uburyohe. Yes, niko bari bari. Ubwo ibintu byose byagiraga nuko Shitani bereka ko habaho uburyohe n'ububihe. Babimenye bamaze kurya cya giti Imana ari. Ariko ubundi reka tugaruke, nubwo wanyirukangije nk'uri ku ifarashi. Wanyirukangije. Nta kibazo, urambwira. Yes. Imana yaremye igiti cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi. Irangije irema n'igiti cy'ubugingo, niko Bibiliya ivuga. Ariko ntabwo Satani yabajyanye ku giti cy'ubugingo, kuko igiti cy'ubugingo nacyo iyo ukiriye, njye kuko ejo bundi nariyeho, ntabwo wongera kumenya gutandukanya ibyiza n'ibibi. Igiti cy'ubugingo iyo ukiriye ntabwo wongera kumenya gutandukanya icyiza n'ikibi. Ahubwo iyo ugomeje kwirira kuri cya giti cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi,
ubundi ukomeza kumenya ko abagore beza babaho, ukamenya inzu nziza zibaho, ukamenya ngo pisine nziza zibaho, ukamenya ngo imyenda myiza ibaho. Ni no mpamvu usanga abantu bagenda bahindagurika. Kera twambaraga icyo bita ishabure, tuva ku nshabure tujya ku mpuzu, tuva ku mpuzu none abakobwa batuzaniye n'akamini mu mujyi. Biriya ni ubwenge butandukanye, icyiza n'iki n'ikibi. Ibyo bintu se wari ubizi? Kumbwira yuko ko biri kunshaka. Ubu ni ukuvuga yuko ubwenge ikintu uta ubwenge, kuvuga ngo umuntu amenya ubwenge bwo kumenya yuko iki kintu kiraryoshye, iki kirabiba, babikura kuri Satani. Ni shitani wabizanye. Niwe wabimenyesheje abantu, ariko nawe abikuye ku giti Imana yari yaremye bakakirya. Ubwo ni ukuvuga yuko shitani yaje muri gahunda y'Imana. Yes, none se Imana hari ubwo igikora umushinga uzafayiringa. Ni ukuvuga ngo Imana yateguye umushinga w'igiti cyabuzanijwe, irangije Satani aranakimenya, none Satani nawe akimenyesha umuntu, kuko ubundi icyo giti Bibiliya iravuga ngo ni n'igiti cy'igikundiro, my friend. Bibiliya kangahe? Ni igiti cy'igikundiro. Biri mu gice cya 2:7 aho teremuke paka 7, 8, 9 n'icumi aho. Yes. Ni ukuvuga yuko shitani, yego, abantu ngubu ubwenge bari gukoresha kuba abantu baramenye yuko kwambara neza bibaho no kwambara nabi bibaho, ni shitani. Ni shitani. Ahubwo hari n'ikindi kintu ejo bundi yatubwiye Satani twamenye, kandi umuntu ugifite akomeye kurusha abandi, gutunganya nucleaire ukayitunganya neza kuri plutonium yayo nziza. Niko numva abantu mwize muvuga, ugahita utunga bombe kirimbuzi. Ibyo ni ubwenge Satani agenda dupasa. Si byiza gutunga bombe kirimbuzi? Ni ukuvuga iterambere ni shitani. Umbasha ntabwo mvuze iterambere mwe. Oya, iterambere ni kukubaza, kuko urambwiye yuko niwe wamenyesheje ubwenge, yego, amenyesha ikibi n'icyiza. Ni ukuvuga yuko n'ubundi bwenge turi kunguka muri iyi minsi ni shitani. Yego, kuko umva ubundi bwenge mwongeye kunguka. Ni ukuvuga ngo kurongora umugabo ku mugabo nabyo mwongeye kubyunguka. Ubwo nabwo ni ubwenge bwa original. Umugabo katoroshye. None se ngiye kamwibarize, ibi bintu wabifatiye umwanya ujya mu ishuri urabyiga? Ndakubwiye ko nize umwarimu wa nyuma natandukanye nawe mu buryo bwo kwiga, ni mu wa 5 primaire. Icyakora isi nayo ni umwarimu, isi nayo iri kugenda inyigisha utuntu n'utundi. Yes, reka mubaze amagambo make. Umwana wavukiye muri Rutsiro arakura, agera igihe cyo kwiga, amahirwe ntiyamukundira, arahagarika. Gufata umwanya wo gushaka kumenya ibyo bintu nta muntu ubikwigishije, ni iki cyagukomye mu mutima? Tubwira inkomoko y'ikintu cyatumye uvuga ngo ibi bintu ngomba kubimenya ku neza ku nabi, umenya itandukanye. Nasanze abana, ndabita abana se, ariko ni abantu bakuze muri rusange, ariko ni n'abana pare akote kuko babaye abana, ariko nanone ubu harimo abakuze. Ibaza umuntu w'umugabo utari umusazi mu mutwe, ufite ubwenge bwuzuye, uhagarara akavuga ngo hari ibiceri by'Imana umuntu abitse. Imana yaremye zahabu, Imana yaremye diyama, Imana yaremye amabuye y'igiciro cyinshi, Imana yaremye ibirere, Imana yaremye za gaze ziri mu butaka, Imana yaremye ubutaka, irema amashyamba n'inyamaswa zose, igahangara igatuma umugabo akaza akavuga ngo mu mboga zanjye nicururiza imboga sura zireba z'inyabutongo. Nyabutongo ubundi urazizi? Nyabutongo ndazizi. Urazizi? Bura n'iki gisura ndi kunywaho nacyo urakizi? Igisura ndakizi. Urakizi? Nge nicyo ninywera. None iyo Mana iyo ngiyo, ariko nayo ni ubundi bwenge ndi kunguka, ihangara igatuma umuntu w'umugabo ku veste y'amakote bajya bambara, karuvati yayifunze neza, agenda muri Benz, akaza akabwira umuntu nkanjye w'umunyonzi. Urabona ndi umunyonzi muri rusange, nubwo ntari nabikubwiye,
akamubwira ngo imana yamutumye ngo nyihe icyacumi kugira ngo nzajye mu ijuru. Ubundi aho ho nta bwenge burimo. ariko buriya wacanze kabisa. Ubu ni ukuvuga yuko no kurongora, kugira umuntu amenye ko kurongora bibaho, nabyo ni shitani wabigizemo uruhare. Ni wabigizemo uruhare, kuko muri Edeni nta mwana wigeze avukiramo. Nta nubwo barongoranaga. Reka ubwo no kurongora cyaje ari ikindi kintu. Ni ubwenge. Ni cya giti cyagomeje gukura mu muntu ubundi. Wemera Imana ariko nawe. Imana ni data. Mu magambo yuzuye Imana ni data. Ingurube ni murumuna wanjye, imbwa zo mu gasozi ni murumuna wanjye, minyorogotwe ni murumuna wanjye, n'imisega bya bintu byose mwanga, bya bindi mubona mu nzira mugatera n'ibikeri ni murumuna wanjye, ibyo byose byaremwe na data. Byaremwe na data. N'igisura ni murumuna wanjye, urabona ko kiri kuntunga. Ese muri ibyo bintu uvuze yuko ngo ingurube, uvuze ku ngurube, reka dukomoze ku ngurube. Ingurube wemera ko haba idini ry'abasilamu? Abasilamu ndabumva. Wemera ko bizera Imana se? Nta makuru mfite, ariko nzababaza nabo nigira amahirwe yo guhura nabo, ariko Qur'an ndayifite njya nyisoma. Na Qur'an urayizi se? Ndayiziho gatoya, ndayizi. Uyu mugabo ko yoroshye ndayizi Qur'an. None ndi kugira ngo baze ingurube numvishe uvuga ingurube ni murumuna wawe. Nose abayita haramu bayitira iki haramu? Haramu ni ukuvuga ngo bwa bwenge bwo ku giti cyabuzanije iyo butari bwakura ngo buzamuke, wumve ko ibintu byose ari murumuna wawe. Ubundi hari ahantu bukiri, ariko ngize amahirwe yo guhura nabo nababwiriza neza, nkanabibabwira nkababwira ukuntu ingurube ari murumuna wabo. Kuko ingurube, ariko reka nanjye nkubaze, wagomeje kumbazamwo. Ingurube ni murumuna wanjye, n'abasilamu nabo ingurube ni murumuna wabo. Kuko ingurube ifite ubuzima, nanjye mfite ubuzima, kandi ubuzima butangwa nande? Ubuzima butangwa n'Imana. Sawa, ubwo ingurube ihabwa ubuzima n'Uwiteka. Nanjye ubuzima mfite mbukura kuki? Kuwiteka. Ubwo ni ukuvuga ngo ingurube ni murumuna wande. Nari kubisobanukirwa neza. None se reka nje mwibarize kandi kabazo kamwe. Ingurube wigeze uganira? Ese ubundi haramu ni ururimi ruri mu kihe kirimi? Ijambo haramu ni ukuvuga ngo haramu ni inkomatanyamagambo ivanzemo igiswahili, hari ubundi hazamo n'ibintu by'indimi nyinshi. Ariko haramu abasilamu bavuga ngo ari ikintu ngo cyajiririjwe, ubundi bakongera bakabirindura ngo ni ikintu ngo cyabuzanijwe. Mbese ni kuba ni ibintu byinshi. Mbese nk'ubu ngubu urugero nko gusambanya umwana mu Rwanda, nuko Qur'an yanditswe mbere iryo tegeko ritarazamuka. Nk'ubu mu Rwanda gusambanya umwana ni haramu. Ni haramu. No kuba wafata umugore wundi ku ngufu nabyo ni haramu. Ni ubwo rwego babifashemo, ariko ingurube ni murumuna wacu. Ni ukuvuga ikintu cyose kibi ni haramu. Yego. No kwiba ni haramu. Narasobanukirwa neza. None se ingurube nayo ko yari yitungo nk'izindi zose, kugira yitwe haramu bayivanye mu zindi, abasilamu barya ihene? Bajya ihene? Nese wari ingurube yarapfuye. Kandi aribyo nshaka kumenya nyine. Ingurube kuki bo bayise haramu, ahubwo niba ushaka kandi bikitwa haramu n'abasilamu gusa. Ahubwo niba ushaka ko abantu batera imbere, hari ukuntu umuntu apfa mu mutwe kubera idini. Buri idini naryo rifite ikibazo. Kubera iki? Idini, ububi bw'idini uzampamagara untumire nkubwire ububi bw'idini, ahubwo uzasanga ububi bw'idini burenze uwo bita satani kari mubi. Ubwo ko twabonye ko itorero ariyo ya macacu bavugaga. Yego. Idini ni ikindi kintu. Ahubwo njyewe idini kuri njye ni haramu. Noneho nkubwire haramu nyayo, kubera ko umudive. None se wemera itorero ariko wemera amatorero? Amva kandi nyiri itorero ni umugabo witwa Yesu, niwe wapfiriye itorero i Karuvari. Urumva neza? None ni ukuvuga ngo niba itorero ari irya Yesu ntabwo habaho amatorero, ahubwo habaho itorero. Ahubwo wemera ko hari itorero? Reka nkuririmbire utagira ngo ntaruko nzi kuririmba. Nguruweruweruwera Imana nyiringabo, isi yose yuzuyemo
icyubahiro cyawe ako kantu nakumvise wiswi mugabo ese wigeze urimba muri korali yes oya tutaranaragera aho ngaho ubundi usengera muri etorero sengera nakusengera he usengera he sengera mu mwuka no mu kuri oya ubarizwa mwuka no mu kuri oya twese tugira aho tubarizwa wenda ngiye nshobora kuba ndumu katolika sibyo ariho mbarizwa yego ndumu ADPR yego ndumu dive yego ubarizwa none kuzajya kuzura amacakubiri mwa oya amacakubiri ADPR abangirikani abaporoso gatolika nese urumva ibyo bintu bigo oya nshatse kuvuga aho umuntu abarizwa ngiye waho mbarizwa kuvuga ngo wenda nk'uburugero ngiye kuvuga ngo twaganiriye na n'umuntu runaka usengera hana kubivuga mu ahubwo uzabigorore niba utazi kubivuga neza uzabigorore twebwe dusengera Imana mu mwuka no mu kuri njewe uyu reba na Satani arasenga asengera mu mwuka no mu kuri nanjye asengera mu mwuka no mu kuri n'Imana ni umwuka nuvuga ngo udasengeye uba waratakaye ni naho ahita haboneka kugucuruza oya hari akantu uvuze kanshanze Shitani gasengera mu mwuka no mu kuri nawe ni hasengera abasenga ndetse Shitani abasenga data asenga Imana Shitani asenga Imana yes hano byanditse ko Shitani asenga Imana mu bikorino niba nibutse neza haranditse ngo n'abadayimoni bizera ko hari w'Imana imwe ese urumva batizera abakorino kangahera ntabwo ndi kwibuka igice neza ariko nuza ndaza kukikwereka nubongera kugaruka ku nsura nzakikwereka ngiye kujya kukireba ariko abadayimoni bemera ko hari Imana imwe bemera ko ari nayo yabaremye ngo bahindira n'umushyitsi imbere y'Uwiteka abadayimoni babeshwaho n'ubwiza bw'Imana yes kuko nubwo bafite ubwo bwiza abadayimoni bafite ni Imana yabubambitse kuko niyo yabaremye none se abantu bazi ko kubaho wese utunganye ari uguca ukubiri na Shitani wowe kabatubwiye ko Shitani ari mwene data ibyo bintu ni ibiki wabisobanura ahubwo iyo uciye ukubiri na Satani uba uciye n'ukubiri n'Imana oya gute se nese uramutse ubyaye abana bawe babiri ukabyara umuhungu n'umukobwa ntibumvikane wakwishima aha ntabwo ngo ubyaye abana babiri ukabyara umuhungu n'umukobwa bagatandukana wakwishima ntibumvikane bakajya bahora baryana ubundi ushatse kumbwira yuko ushobora kuba ndi muri umuntu wa Shitani nashwana nawe ubwo Imana ntabwo yakwishima ntabwo yakwishima agahinda ahubwo kayica si nk'umuntu wanga ingurube afitanye ikibazo n'Imana ahubwo umuntu wanga ingurube afitanye ikibazo n'Imana umva impamvu afitanye ikibazo n'Imana itangiriro riravuga ngo nuko Imana yitegereza ibyo yaremye byose ingurube zirimo nimba ari ibyo yaremye byose zirimo nazo zirimo noneho ngo ibona ni byiza ahubwo wewe uyu ubibonye nawe ubona ari byiza ubwo se dushatse kuvuga yuko twebwe imyumvire yacu ikiri hasi nanone oya ntabwo ikiri hasi ahubwo ntiranazamuka ibyo bintu ko ndi kumva amatwi yanjye ari bishya ubu ushatse kumbwira ko hari n'abandi bantu nkawe babyumva nk'uko ubyumva ngewe ntabwo nkeneye ko abantu babyumva nk'uko njye mbyumva ahubwo abashaka ko tubyumva kimwe bazampamagare tuganire nk'uko wafashe umwanzuro ukaza kundeba tukaganira kuko wamenye ko nanjye ibi bintu mbizi ahubwo ikibazo waba urimo kumva biri kujyamo neza nujya uhura n'ingurube ujya uvuga ati rwose ngurube tambuka amahoro uri mwene data dusangiye data aha wambwiye yuko korowani uyiziho gatoya ndi kugira ngo dusubire inyuma gatoya muri korowani ingurube bayivugaho gute bayivugaho iki ubundi ni ukuvuga ngo korowani iravuga ngo ya ayuhaladhina amanu itakullahu katukatihi tiyemwe abemeye Imana mujye mutinya Imana mufite ukuri ko gutinya iki Imana iyo utinya Imana utinya n'ibyo yaremye ntabyo uvangura urabireba kuko uba ufite ubwenge kuko wamenye Imana ubwo ibyo nukubitana n'umunyorogoto ugiye gusari witeye amarashi yawe wambaye ikanzu yawe y'umweru ujya uvuga ngo n'uyu munyorogotwe
uri mu nzira y'Imana, kuba uri aha ni gahunda y'Imana. Ubundi bikomereza inzira zawe, ureka amatiku. Nuhura n'ingurube uyibererekera inzira yigendere, cyangwa se niba ukomezanya nayo mujyane, ariko utazanye ngo ni haramu, kuko iby'Imana yaremye byose nta na kimwe cyo gutabwa kirimo. Ayo makuru y'ubutari uyafite, wari ufite ikibazo, ariko uzajya ugenda ubimenya gake gake. None se umugabo katoroshye, ariko uraza gutuma ntanywa igisura cyanjye wa mugabo. oya ariko nawe ntabwo woroshye. Nge nkunda kunywa. None se wabaye umusilamu? Njyewe se reka none se biriya mirongo y'abasilamu na rura rurimi rw'abasilamu rwavuye? ariko sinakubwiye ko isi nayo iri kumbera mwarimu muri ino minsi. None se wabyize kugira ngo bibonemo akantu k'agafaranga suri kubona afite akahe? Dore nywaga n'igisura, abandi bari kunywa Heineken shahu, abandi bari kunywa amawisi kisinzi biki. Isi naracyari kunyigisha byihorere. Ariko ukamubaza akantu kamwe. Abantu twese dukomoka kuri Adamu na Eva. Oya, ntago mukomoka kuri Adamu na Eva, ubwo n'ubuyobe isi yabahaye. Mugenda muyoboa, ntago mukomoka kuri Adamu na Eva, ahubwo mukomoka ku Mana. None se Adamu na Eva bikagenda gute? Wambajije kuri Qur'an iravuga ngo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mwavuye ku Mana ni naho muzasubira. None se ubwo mukomoka kuri Adamu cyangwa mukomoka ku Mana? Uwo murongo muri Qur'an ni kangahe? Aho itanga iki? Ni nayo sura ibanze heruka izindi. Iyo ugiye mu byo bita ngo yasakaratiri mauti, inzira ijya mu rupfu, ubura nizo nyandiko. None se ubwo ko nk'abantu twakomeje kugirana kumva ikiganiro watuganije umwanya utabaye mukeya, ntago ariko urasenga, nawe urasenga ufite n'isengesho ry'usenga? Ndasenga. Ngusengere se? Byafasha. Umugabo asenga. Witwa nde? Nge nitwa Thierry. Thierry rero, mwami Imana muremye w'ijuru n'isi, waremye ibikeri, ukaremye imitubu, ukaremye ibinyorogotwe, ndagushimye uhabwe icyubahiro. Waremye ingurube, urema impyisi, urema intare, urema n'imbogo, na Thierry uramurema. Uhabwe icyubahiro ko wampuje nawe, nkaba namuhaye ku bwenge nakuye kuri cya giti wari waremye, bimenyeshejwe na murumuna wanjye Satani. Tukaba twaragisangiye icyo giti na Thierry, ariko akaba atarabizi, nawe akaba afite ubwenge. Ubwo umumpere komeza kujijuka gahoro gahoro, umpere n'igihugu cyanjye amahoro, umpere n'abaremwe bose amahoro, n'ibyaremwe byose amahoro. Ubirindi nabi y'umwuzure, yaba uw'amazuku w'ikirunga, yaba ukwivumbagatanya ku kirere cy'umwuzure. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ariko Mana, Thierry nk'umwana wawe usangiye kuba umwana na Satani, nanjye n'abandi benshi batari babizi, izina ryawe rihimbazwe. Ngushimiye ko na Yesu Kristo yatugize abantu kuba umwe mu isi nta vangura, ubihererwe icyubahiro. Kandi mbaye umwe na Thierry nubwo wenda atarabizi, izina ryawe rihimbazwe kandi icyubahiro kigume kibi cyawe, nta n'uwo muzagisangira, kandi niyo tutanakiguha ibyaremwe byakiguha. Amen. Aya masengesho ndahumirije, abandi bajya bahumiriza ibintu ko nabizira, iryo ntabwo ari idini ryawe. Uyu mugabo uri gusenga akanuye ari no gusoma ibintu musanzwe mubizira? Gusenga uri kureba. None se ubuhumye umuntu akakwinjirana kandi uri gusenga uhumye, ubwo azanga inzu yayejeje? Oya, none se abasenga bahumye babikura? Kubera ko nanjye uburyo nakubonye wajemo, nshobora gusenga mpumye ngashiduka nawe unjyaniye nibase, kuzabona indi bikangora ngomba gusenga ndi kureba, kuko umuntu ndi gusengera twasangiye igiti cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi. Ubusinzire gato na uruteganya ko nahita nkwanura kandi uri kunsengera, nagusabye gusengere none utangiye gusenga uri gutekereza ko nanakwiba. None se ntabwo uzi ko ibiceri byamanikishije Yesu ku musaraba byavuye mu sanduku yo mu rusengero i Yerusalemu? Uyu mugabo ko turangije nabi, nako turangije tutumvikanye, ntabwo ndi kubyumva kabisa. Uzagaruke wenda kubwiye ngo unsengere, usengera uri kureba ngo nakwiba, kandi ari byo babigusabye, ubwo naje nyishijwe.
wewe urakijijwe? Of course nimba ngusabye ngo hari nizeye kugira ngo musabe ngo unsengere nuko nari nizeye. Wari wizeye? Nari nizeye. Ariko nanjye nagusengeye nizeye. Aho ndeba ibyo nsengera undeba uzunguza umutwe unasomaho. Nasomaho nyine. Nese wagiza ngo gusenga ntago bisaba guhumiriza. Cyangwa umeze nk'aba bantu bajya gusengera Imana mu gihuru bayishaka nkaho yabaye ikinyogoto. Mugabo ibyaye nibirebire. Hari abantu bajya gusengera mu buvumo nk'impyisi, hari abandi bajya gusengera mu bazi nk'amafi. Ese Adamu na Eva ubemera utewe? Adamu na Eva ahubwo wowe bumva ute? Oya kandi nge nzi ko Adamu yari umugabo wa Eva. Yego. Eva avanwa mu rubavu rwa Adamu. Warasaze. Aho warasaze. Waba utari kumvikana. Hari andi makuru ahari utazi. Yanditse. Ariko kuki ukunda ibintu byanditse? Nkunda ibintu byanditse kugira ngo n'abanyumva bazumve yuko aho hantu umuntu yabishaka akabiho. Bitari by'amagambo. Njya numva ariko mwe mwarize wangu hari urubuga bita niba ngari YouTube. Uzajyemo wandikemo ijambo Lilith. Ni umugore wa mbere wa Adamu. Inde Adamu yagize? Umugore wa mbere wa Adamu yitwa Lilith. Babyaranye abana bangahe? Babyaranye umwana umwe witwa Kayini. Kucitse intege. Oya ibyo byanditse hese nyine ibyo bigu. Nukuvuga ibintu byose ntago bizagusaba inyandiko. Ahubwo hari ibindi nawe uzajya gushaka. Nukuvuga yuko Eva yaje atari umugore wa mbere abwo yaje ari umugore wa kabiri wa Adamu. Yaje ari umugore wa kabiri w'impozamarira. Kuko Lilith yari yamaze kuryamana na Satani babyara Gahini. None Gahini n'umwana wa Satani. Kuri Lilith. Ari aho byanditse se? Nese Bibiliya sivuga ngo Gahini yaje ari umubi. N'inyendi kugira ngo ahantu byaba byanditse kugira ngo nabatwumva bamenye uko kuri koko kwaba ariko kubera ngewe. Nk'ubu hari igitabo cyitwa Abamakabe urakizi? Abamakabe nibwo nyumvise. Nibwo ukizi. None se igitabo ni muri bya bitabo bita imfashanyigisho. Oya ntago ari imfashanyigisho kiboneka muri Bibiliya ntagatifu. Icyo gitabo cyo muri Bibiliya ntagatifu. Yego. Biranditsemo. Birimo naho none mu gitabo cyitwa igitabo cya Henoki hari icyo zise? Wa mugabo waganira nawe bwakwira bugacya. Waganira nawe bwakwira bugacya reka mvuge muri aya magambo. Ariko sha urukumbaza cyane n'agasura kanjye karashize. Agasura se. Reka oya nubundi urakomeza unywa kandi. Reka ngubaze muri aya magambo make ya tunasoza. Abantu bizera Imana. Yego. Bakizera ubutatu butagatifu. Yampaye nka gwa nyonga inyanzare kwataramye ibi niki? Ubutatu bugize gute? Butagatifu. Ubutatu butagatifu ni iki? Ubutatu butagatifu ni iki? Ahubwo ugiye kumbera mwarimu kabisa. Kumbera mwarimu ubutatu bugize gute? Ubutatu butagatifu. Ubwo ugiye kumbwira ngo ingurube eshatu ntagatifu. Umva Imana ikurinde reka tuzasubira ubutaha. Imana ahubwo nawe kuri ahubwo ikomeze kurinde. Ingurube eshatu ntagatifu zisimburanyije n'ubutatu butagatifu. Nta butatu butagatifu bubaho. Gute wabisobanura uti? Imana ni umwuka. Imana yagiye mu nda y'umugore witwa Mariyamu cyangwa Mariya uko byumva cyangwa Bikira Mariya uko byumva. Imana yambara umubiri mu nda ya Mariya. Ubwo ni Imana kuko ishoboye byose. Ubundi wemera ko ishobora byose? Nibyo nigishijwe ibyo. Urabizi. Noneho rero mu byishoboye no kwambara umubiri birimo. Sawa mugire umunsi mwiza. Ugire umunsi mwiza nawe.